Aha ni mu kirombe gicukurirwamo amabuye y'agaciro kikigo Inter Africa Mining Corporation giherereye mu kagari ka Butare umurenge wa Kabacuzi ho mu karere ka Muhanga hazwi nka site ya Kamashingi. Ni nyuma y'uko bimwe mu bikorwa byongeye gusubukurwa ariko bigendeye no ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Kuri ubu umuyobozi w'ikigo gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro gazi na petrole bwana Francis Gatare hamwe n'umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline basuye abakozi bakora muri iki kirumbe barebera hamwe n'uko umucukuzi w'amabuye y'agaciro abayo. Ubuntu turimo gukora akazi buhabayeho gahunda yo kugabanya abakozi noneho hakazaho na gahunda y'isuku mu gitero cy'abikorwa karaba mu ntoki kwanza noneho no gukora ni hagati n'ubundi ni metero n'igice noneho turangije n'akazi karari hari kandagira ukarabe tugakaraba twatubayeho nabi cyane kuko twari dufite inzara nta hantu ariko kuko niko kazi dukadutunze nta kandi tukadutunze dukoresha nk'ibikoresho by'amapiki kuca amadani noneho haje n'iterambere tuma turakoresha za morotopiki nazugo nka leta yatwongera yazitwongerera ikatwongerera n'amamotero nadukore amazi ko tukora abamanuka ajya hariya twe agongera agaruka n'andi motero kugira ngo two kwanduza imigezi Rwanda rwacu cyifuza nuko nka leta yadufasha mu bucukuzi mu iterambere ry'ubucukuzi ikagira ikintu twongera yongeramo imbaraga aho ingamba za komorewe imirimo imwe n'imwe ikemererwa gukora nyine babyumva uko biri kose umuntu yadakora nyine ubukene ahura nabwo ariko umuntu arabwihanganira akaguma mu rugo kuko itegeko ntiwarirengaho buri munsi ibintu biragenda kuko twasubiye mu kazi nta kibazo rwose biragenda gake gake tugize amahirwe koroni gakira tugakomeza tugakora ibintu bikagenda neza rwose byarushaho kutubera byiza ibikozi mu bikoresho dukoresha mu kazi imyenda turayibona amakasike imyambaro ya bote turayibona n'ibindi dukeneye na za morotopiki dukoresha morotopiki dukoresha mu ndani ari ugutera imicanga ikabidufashamo tukaza igipimo badushyiraho urengeje 3 na 6 na 6 urengeje 3 na 7 na 7 agaba yemerewe kujya mu kazi bamara kudupima tukajya gukaraba twamara gukaraba tukajya mu kazi twongera tukahura dutaha Bwana Francis Gatere yasabye abakuru ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro kugana uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo hagabanwe umusaruro usigara mu mazi bayungurura. Ikigaragara ni uko hano muri Kabacuzi hari amahirwe yegeranye kandi atubutse. Ubwo rero turabasaba kugira ngo bitabire gahunda twashyizeho yo guhuza ibikorwa kugira ngo aho kugira ngo buri umwe akore ibye bito nubwo bimutunga we nabo bafatanyije ibikorwa ariko ntabwo byoroshye kugira ngo batubure umusaruro ingamba rero ni ukugira ngo bahurize hamwe ibikorwa byabo gahunda twise consolidation ya mining sites ntoya bidufashe natwe kugira ngo tubashakire ishoramari ritubutse noneho bongere ibikoresho bongere ubumenyi n'umusaruro urushaho gutubuka nakoze hari ikirebana n'umusaruro utakara kubera icyo kibikoresho wenda ingamba barawutubwiye ariko mu buryo rusange atari naha mu buryo bwagutse murafasha iki aba bacukuzi kugira ngo umusaruro utakara kubera ibikorwa ibikoresho bidahagije atari kampani gusa muri rusange mu bucukuzi bugikorwa hakoreshejwe ibikoresho bya gakondo umusaruro mwinshi uratakara icya mbere umusaruro usigaramo mu kuzimu kubera yuko haba hatakoreshejwe amamashini ashobora gukuramo umusaruro mwinshi kandi iyo byavuyemo ahenshi biragoye kugira ngo abantu bazasubireyo kujya kuhakorera bityo bigatuma byangiza icya kabiri ni mu kuyungurura nk'uko mwabibonye abantu baracyayunguruza amazi banayungurira hasi
ibyo bita umuheka mu gihe ikoranabuhanga rishobora gufasha mu kuyunguruza amazi menshi ku buryo buri industrial hari technology rero zishobora kubafasha kugira ngo barusheho kubona umusaruro mwinshi niyo mpamvu turimo gufatanya nabo kugira ngo bihurize hamwe ishoramari rishobore kuboneka n'ibikoresho bishobore kuboneka noneho bashobore kubona umusaruro mwinshi kuko nkuko mwabibonye hano amabuye y'agaciro ava mu gitaka kimeze nk'umucanga iyo uyunguruje amazi amabuye aremereye ashobora gufatika n'iyasigara ariko yayandi aseye cyane agenderamo mu mucanga usigara agenderamo mu mazi ibyo rero nibyo bituma umusaruro uba muke hakabamo kwangiza icyo dufatanya nabo nuko ibisigazwa birundanwa neza kugira ngo bigume aho bishobora kongera gukoreshwa hirya no hino mu gihugu hari aho byatangiye gusubiramo kuyungurura ibyo bisigazwa ugasanga bitanga umusaruro ndetse uruta uwo bakuyemo mbere na hano rero nkuko mwabibonye hari imisozi y'ibisigazwa tugomba gufatanya nabo kugira ngo icungwe neza kugira ngo mu gihe kizaza abariyo tuzaheraho mu kuyungurura dukuramo umusaruro iyo birinzwe neza igihugu ntacyo kiba gitakaje kuko mu gihe kizaza tuba tuzasubiramo tukabiyungururana none ariko nk'abikorera hari kiba batakaje kubera yuko imbaraga zagiye mu gucukura no kurundanya uwo mucanga ntabwo bakuyemo umusaruro wose bakabaye bakuramo iyo baba bashoboye kuyungurura neza umusaruro ukomoka mu bucukuzi cyane cyane ku rwego rwa company imwe nk'iyi niwo uvamo ibihembo baha abakozi babo iyo umusaruro ukiri muto ukiri muke nibyo nibihembo abantu bakubahembwa nk'abakozi uba muke kimwe nk'uko n'inyungu n'uwashoye amafaranga ye nawe ikomeza kubanya igisubizo rero nuko dukomeza gufatanya nabikorera kugira ngo ishoramari rijye mu bucukuzi ikoranabuhanga rijye mu bucukuzi ubumenyi bujye mu bucukuzi noneho umusaruro utubuke n'ababikora bashobora kubonamo inyungu itubutse yaba ari abakozi yaba ari n'abashoye imari ariko noneho hari n'uburyo tuganira na ba rwiyemezamurimo kugira ngo bafate neza abakozi babo urabona bakoresha imbaraga nyinshi bakora amasaha menshi hari uburyo bwo kwirinda impanuka bisanzwe birumvikana ariko hari n'uburyo bwo gutunga umubiri wabo kugira ngo bagire ubuzima bwiza bagire imbaraga hari ubwishingizi bagomba kugira hari kubatunga kubagaburira hari kubaha ikiruhuko gikenewe kugira ngo noneho bajye bagira imbaraga zo kongera gukora ibyo byose bikabafasha kugira ngo bakore bameze neza ariko n'umusaruro ukomeza utubuka uzabafashe kubona imibereho myiza mu gihe kirambye agaciro urubyiruko nirwo ngira ngo ruba rufitemo amahirwe kurusha abandi kuko ni umurimo ukoresha imbaraga murabyibonera hirya no hino abarimo gukora hirya no hino na abasore n'inkumi hari ibintu bitatu icya mbere ni uko nk'urubyiruko bagomba kubonamo amahirwe arambye ku buryo bashobora kubikora ubuzima bwabo bwose bisaba kugira ngo babyige hari amahirwe yo kubyiga hari ishuri ryashyizweho ryo kwigisha abari mu kazi ishuri rya rutongo ababakoresha bagomba guhora baboherezayo ariko nabo bakisabira amahirwe yo kujya kwiga hari abakiri bato batari batangira kubikora bashobora kujya kubyiga mu ishuri muri za IPRC mu gihugu hirya no hino ariko cyane cyane IPRC Kigali niyo ibyigisha ku rwego ruhanitse ikindi ni uko nk'urubyiruko bagomba gufata iya mbere mu kubungabunga neza ubuzima bwabo kuko urubyiruko ruzwiho rimwe na rimwe kuba aribo bakunda kwirara ubwo rero igihe turimo kubakangurira kwirinda covid ariko no mu buzima busanzwe kwifata neza ubuzima bwabo mu mwuga w'ubucukuzi nk'urubyiruko bagomba kubyumva neza kugira ngo babyakire ndumva bitanga icyizere kuko urubyiruko tubona hano usanga bajijutse kandi umwuga wabo bawuzi bawukora neza ntabwo binteye impungenge igitsina gore kikora iyo mwuga kiri hasi umubare wabo hari icyizere cy'uko bashobora kugira
Nibyo twakoze isesengura ryo kureba uburyo abagore bitabira umwuga w'umucukuzi bw'amabuye y'agaciro dusanga umubare wabo ukiri hasi hagati ya batanu na batatu na batanu ku ijana mu gihe 90 n'abandi barenga bakiri abagabo impamvu twasanze ari nyinshi ariko turakorana n'abari mu muri business kugira ngo imbogamizi ziriho zikibuza abagore kwitabira umwuga w'ubucukuzi zigabanuke hari ibyagaragaye byoroshye gutunganya nk'uburyo bwo gushyiraho aho abana bashobora ku bagore bafite abana aho bashobora gusigara igihe abanyina barimo gukora hari ku myambarire imyambaro hari ku kwigisha abandi bakorana nabo kubahana mu kazi kabo hari ingamba zitandukanye zi muri gahunda yo gushyirwaho kugira ngo umubare w'abagore mu bucukuzi wiyongere ariko si na ngombwa yuko abagore bagomba gukora umwuga nk'uw'abagabo hari iyindi mirimo nabo bashobora gukora yuzuzanya n'imirimo abagabo baba bakoze hari aho bashobora kutifuza cyangwa se kudasanga biboroheye gukora imirimo imwe n'imwe ariko hari iyindi ishobora kuborohera gukora ikabaha n'amahirwe yo kuba bakwita ku miryango yabo ibyo byose ni gahwaje hano mu karere ka Muhanga mu murenge wa Kabacuzi tuje gusura ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bisanzwe bizwi kuhakorerwa hari kampani nyinshi zihakorera zinegeranye hafi na hafi kubera amahirwe ahari twaje tugenzwa n'ingamba eshatu icya mbere ni ukubibutsa yuko turimo gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu gihe twugarijwe n'icyorezo cya COVID tugira ngo turebe amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima n'amabwiriza mashya twongeyeho kugira ngo yihariye yo areba abacukuzi abari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro turebe ko arimo kubahirizwa byatugaragariye ko babyumvise kandi ko babyubahiriza biraduha icyizere yuko barimo gukomeza kwirinda neza kandi ko nta COVID izabageraho icyatugendaga cya kabiri ni ukubakangurira gukora cyane kongera umusaruro kubera yuko muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID ariko n'ubusanzwe ubukungu bwacu bukeneye umusaruro utubutse ukomoka mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro hano rero bafite uburyo bashobora kongera umusaruro cyane cyane kubera umwihariko waho twasanze babyumva kandi nabo barabibonamo inyungu ariko haracyari ubushobozi buke cyane cyane ubushobozi ku ikoranabuhanga ubushobozi kongeramo ibikoresho ubumenyi barabuzi barabafite kuko nabonye ko bafite abantu b'abatekinisiye babyize kandi babafasha ariko ntabwo bari bashobora kongera ubushobozi bwo gukora ibintu bitubutse icya nyuma kwari ukugira ngo tubafashe turebe icyo twabafasha kugira ngo bagere ku ntego twese dusangiye Meya w'Akarere ka Muhanga yagize ati kuri kampani zizarakoraga mbere yuko mu Rwanda naho hagera icyorezo cya COVID-19 biba ngombwa ko imirimo yose ihagarara mu gihe rero imirimo yose mu gihugu yari ihagaze kugira ngo dushobore gukumira iki cyorezo n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nabwo byabaye ngombwa ko buhagarara mu gihe rero habayeho gahunda yo kugira imirimo imwe n'imwe isubukurwa hari kampani z'12 zemerewe gucukura amabuye ndetse no gukora ubushakashatsi muri aka karere mu gihe rero bari bagarutse twagombaga kugira uburyo twumvikanaho kuko hari n'amabwiriza mashya ajyanye n'uko bazirinda COVID ndetse bakanayirinda abo bakoresha ariko byari na ngombwa ko twongera kuganira kuko n'ubundi buri gihembwe dukorana inama nabo tukareba uko imikorere iteye ndetse tukareba n'ahari intege nke kugira ngo bishobore gukosoka nibyo koko rero nk'uko mugenzi wacu abivuze twakoranye inama mu kwezi kwa gatanu aho bamaze gukomorera izi kampani zingo zigaruke zikore dukorana inama kugira ngo tujye inama uko ibi bintu bizakorwa turinde abaturage bacu kandi n'imirimo ikorwe
ndetse n'ibyari byaragaragaye bitanoze nabyo bishobore kunozwa. Twari twatanze rero itariki ya nyuma y'itariki ya mbere z'ukwa gatandatu kugira ngo nibura ibishoboka kuba byarangiye birimo ibitandukanye kwishyura abaturage ko kubacukura hari ubwo birangira bageze mu mitungo y'abaturage kandi ari umutungo w'umuntu ku giti cye bigasaba ko batanga ingurane ndetse tunabasaba ko baba barangije kubahiriza ibijyanye n'ibikorwa byaba ibikorwa remezo byangirika ndetse n'ibidukikije. Aho rero bigeze ubu ngubu ikiciro turimo kubera ko batabazwaga bimwe ntago twabahaye igihe kimwe. Hari nabo twahaye kugeza mu mpera z'ukwezi kwa karindwi ndetse abandi tubaha kugera mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu ndetse abandi bo nyine iriya tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu bagomba kuba barangije ibyo basabwa. Bimwe rero byarakozwe ibindi ntago birakorwa bijyanye n'imiterere yabyo kandi turimo gukorana neza n'izi companies ku buryo n'ibitaranozwa ibyangijwe rero nk'uko mwarimo vuze iyi company ahangaha turi nk'uko mwabibonye iri shyamba ryari rinini bararyangije kuko twashyizeho timu ihuriyeho n'inzego zitandukanye bireba ziraza zirabasura ndetse n'aba bahari hanyuma tubagira inama. Icyakora tubasangana igikorwa cyiza cy'uko bateye ishyamba mwaribonye ko hari ryatangiye kumera barisimbuye ariko kubera ko nyine bihaye uburenganzira bwo kuritema nta ruhushya babifitiye birumvikana ko hari ibihano bigomba gushyirwa mu bikorwa. Twarabandikiye kandi nabo barabizi hari ibyo twumvikanye bagomba kubahiriza. Yego, amabwiriza y'iki kigo kigenga mine peteroli na gaze arasobanutse ngira ngo mwayabonye naho ari. Hari inshingano z'umuturage ariko hari inshingano za banyiri companies. Amabwiriza avuga ko tugomba kuba twiproteje twambaye udupfukamunwa ndetse mwarabibonye ko bavuga ko hari n'udupfukamunwa two hanze n'utwo bambara bari muri ziriya ndani zabo. Hanyuma bagomba gukaraba, bagomba kuba bambaye izi ngofero, bagomba kugabanya umubare kuko akenshi kuri site nk'iyi baba ari benshi. Mu by'ukuri hari amabwiriza agomba kubahirizwa yashyizweho n'inzego za leta ku muturage wese ariko hari n'amabwiriza agenga uyu mwuga uburyo abawukoramo bose bagomba kwirinda kandi nk'uko mwabibonye barabyubahiriza. Murakoze cyane. Akomeza avuga ko amabwiriza asobanutse yo kwirinda icyorezo cya coronavirus kandi ko basabwa gukomeza no kuyakurikiza. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV, mu karere ka Muhanga.